Ese wari uzi ko hari kode ushobora kuba washyira muri telefone yawe, umuntu yaguhamagara ntakubone? Kurikira hano, ushobora kuzishyiraho mu gihe uri busy cyangwa se utari kuboneka, hanyuma ukaba wagira gute, waza waba ukuye abantu ku murongo, kuko abenshi hari igihe bahamagara nk'igihe uri gukoresha cyangwa se uri gusharinga interineti kuri mashini cyangwa se ahandi hantu, ukabona interineti ivuyeho, bityo ukaba waba uhagaritse abantu baguhamagara, hanyuma bakaza ukongera kubasubizaho. Dore kode rero ushobora kuba wakoresha ugira ngo ube uhagaritse call ushobora kuba zakuraho interineti. Uraza muri telefone yawe aho uhamagara, ugakanda *21*175*. Hano uhita ushyiraho nomero zawe ukuyeho 078, ubwo ndi kuvuga ni kuri MTN, ugahita ukuraho 078, indi mibare yose ugahita uyishyiraho, then ukaba wenda nk'urugero nka 078 ivuyeho, ukaba wakurikizaho 85 kangahe gutya. Nk'urugero ukavuga ngo nk'ubu tuvuge ushyizeho imibare imeze gutya, warangiza ugahita ushyiraho urwego, ugahita wemeza kuri MTN. Noneho iyo urangije gahunda zawe uhita ukora iki kugira ngo ubikuremo? Uraza ukandika ###002#. Ino ni kode ikuramo ziriya za mbere uba washyizeho mu gihe abantu udashaka ko baguhamagara ngo bakureho interineti, ugahita wemeza kuri MTN, hanyuma ugahita utegereza akanya gatoya, hanyuma bikaba bivuyemo, umuntu akaba yakongera akaguhamagara. Dore urabona ko bavuze ko forwarding erasure was successful. Hano ubu biba birangiye, umuntu noneho yaguhamagara. Nimba kagufashije, kanda subscribe, ukande share na comment kuburyo twazakugarukiraho. Uri kumwe na DJ Bayingana.